Ni umuti bita acide folique cyangwa fer et acide folique cyangwa Fersefol cyangwa Fefol. Uyu muti ni ibinini bakunze guha abagore bamenye ko batwite. Abo bagore rero uyu muti bawubaha, akenshi usanga abaforomo, abanurse bari kubabwira ko ari umuti wo kubongerera amaraso, ariko ntabwo ari ibyo gusa. Icyo nshaka ko abantu bamenya ni uko uwo muti, ibyo binini bya Fefol cyangwa fer et acide folique baha abagore bose batwite, ni ibifasha mu ikorwa ry'ubwonko bw'umwana n'urutirigongo. Urutirigongo mvuga ntabwo ari amagufa, ahubwo ni cya gice cy'imyakura iva mu bwonko ikamanuka mu mugongo, ya yindi idufasha kumva, kugira ibyumviro n'ibindi, bita système nerveux central. Ibi ngibi rero, iyo umwana, iyo umugore adafashe iyi miti cya gihe muri bya byumweru bya mbere.